Mu majyepfo, ikipe ya APR niyo izakina ku munsi w'ejo, ikina na Mukura Victory Sport. Hari amakuru yagiye acaracara, abantu batishimira nyine inconsistency y'ikipe ya Mukura, bakanavuga ko nyine nayo ari ikipe igenza mu buryo butaboneye, ntihozaho, iratsindwa n'amakipe mato ariko amakuru ikayakanira. Match ya Rayon Sport na Mukura numvaga rimwe mufite za ndani. APR na Mukura. APR na Mukura numvaga rimwe mwamanukanye za ndani. Nakunze aka graphique ya APR yakoze. K'ubushotoranyi. Bano bahungu rwose bakora Ba Ivan, graphique za APR. k'ubushotoranyi cyane. Bafite ibitekerezo. Bafashe uwo bita Ishimwe Abdul, bamutereka kuri graphique iteguza abantu match ya APR na Mukura. Ushobora kubireba gutyo ntuhite umenye icyo bashatse kuvuga, ariko bagira ngo babibutse ko mu ntambara zose barwanye APR yazibatsinze. Urumva kwizigi? Yeah, cyane. Barwanye kuri Abdul, bavuga bati: "Ni umwana wacu Ati, w'i Butare." Umwana w'i Madina. Madina. Ngo intare, ngo twari twasozanyije ibiki n'ibiki. Ese muri ubusanzwe Ariko birangiye. avuka i Butare? Madina ya Madina hariya. Madina iruhande rwa kaminuza. Madina hariya. Ubwo ariko Neza uziko muri abayisilamu. Kaminuza ariko nyamara wifite abakinnyi benshi n'abarushema ni abaho ngaho. Butare. Shema si umuhungu wa Afurika. Si umuhungu wa Amerika. Amerika. Ni umuhungu wa Amerika. Byose ni imigabane ntayo. Beke yigeze kuvuga ati: "Ariko timu muvuge butiyaji ngo mwene Beke," ati: "Abandi bakinnyi nta base bagira, mwajya muvuga ati mwene Afurika cyangwa mwene Amerika." Rushema Chris ni umuhungu wa Urumva Amerika. rero Yabaho APR irahagarariye. Amerika, impamvu azwi ni ukubera ko ni animateur wa siporo kuva jenoside yarangiye, kuva jenoside yakorewe Babitaga ba cadre. Yari umwakadre. Cyane. Uwo defi n'ubu ngubu nyine bivuze ngo wagiye kuzijyamo za volleyball, ngo na athlétisme, ngo abiruka. Muri iwabo babikagayo amajezi n'imipira. Cyane. Kabisa. Ubwo rero APR baravuga bati: "N'ubundi uyu mukinnyi twaramubajyanye," ariko banabibutsa ko n'ubundi byanze bikunze azaba ari mu kibuga, kuko namenye ko Clement ntabwo rwose aramera neza ibyo gukina iyi Amena match. neza, ari kumuforosa. Clement Biragaragara. ntabwo aramera neza, kandi Yunusu nawe uhari yujuje amakarita. Yunusu nawe ntawe uhari. Ko numva se Mukura Arakina Swane. ko numva Mukura yaba Yaba Daswane nawe buriya ngo aravunitse, ngo ntazagaruka iyi saison. Nivyo arakinira. Ariko ukibaza igihe yavunikiye atarakinnye, niba yaravunikiye mu myitozo simbizi. Ubwo rero bashyiremo Ndowaye Alex. Ubwo ashobora kuba ari Alex amahirwe menshi na Nuze na Abdul. Iyo défense ra Ndowaye Alex na Abdul. Défense yaba yabaye sheke. Ubwo urumva ko haba harimo abasimbura gusa, nta Clement, nta Yunusu, nta na Suwane, nta kintu, abakinnyi ubwo wakina b'abasimbura. Abdul na Nduwayo. Urumva Abdul agomba kuyobora iyo défense. Abdul ni umukinnyi mwiza, ariko urabona ko ntabwo Ntabwo aramenyera. aragira confidence yo kuba uvuga ngo nyine ari gukina ikipe ya APR. Hari uburyo nyine ubundi yajyaga agafata ibyemezo muri Mukura, agafata icyemezo yitekererejeho, ariko hano muri APR urabona ko abanza kureba wenda Clement yabikinye gute, Yunus abikinye gute, nanjye akagenda kuri rythme yabo. Ntabwo nyine arigira nk'umudefanseri uyoboye défense yabo. Ubwo byanze bikunze rero barashaka uburyo bashyiramo undi mukino, ariko njye ntekereza ko Ntabwo Mukura nayo ikora flyer, yateretseho umuntu bita Jordan Ndimbumba Zawu, mu bantu baheruka gutsinda ibitego APR Huye. Yabisinziriye kiriya gihe, ntiyatsindaga rero. Ah? Nzawumva imbumba cyangwa igitego cy'ishoti. Ndimbumba Nzawu. Yatsindaga Rayon. Yatsindaga Rayon. Yatsindaga Rayon. Yatsindaga Rayon. Ariko Mukura ifite morale, yatsinze Al Merreikh. Oya, Mukura iravuga iti, nibyo nababwiraga, Mukura iravuga ati: "Mwebwe urugendo APR muzakora birutwa no kwigira mu Misiri gukina na Pyramide, kuko ruzabasharirira cyane." Aravuga ati: "Ahantu twaharasiye ikipe ya Hilal itatu, tuharasira ikipe yitwa Al Merreikh Al Merreikh. kimwe." Mukura niyo kipe yafashe amakipe Ati muri kandi Sudani. ati: "Mwibuke icyatu." Niyo kipe yonyine mu Rwanda Barongera bavuga bati: yatsinze amakipe muri "Mwibuke Sudani yombi. icyatumye umusifuzi ahanwa ku mukino ubanza, ubwo namwe murumva ibyo mwari mwakoze." Bita Kicyuri. Bakavuga bati rero eza rero, bati: "Uyu munsi bizaba ari umunsi mubi cyane kuri APR." Kandi Mukura wa mugani ameze neza, bafite forme. Ni ukuvuga ngo ubundi Mukura match batakaje imeze neza. Match batakaje ushatse bavuga uti bayirekuye. Saka yari imaze Ubundi kubatsindira Mukura byinshi. yakaniye match. Yewe ntabwo Ivuga iti byumva. tugiye gukina. Titarayiza agapanga 11 beza, kubatsinda biba bigoye. Coach Canisius yahawe akazi mu ikipe ya Mukura abantu batabyumva kimwe. Rwose nanjye sinabyumvaga. Abantu batabyumva kimwe, bamwe bamushyigikiye, abandi batamushyigikiye. Ari numvaga Mukura iyo abakinnyi yaguze ikwiriye umutoza. Umutoza wundi. Uwo kuri calibre yo hejuru. Titirayiza uyu munsi yatakaje match ya Muhanga, atakaza match ya Marine, bibabaza abakunzi ba Mukura. N'iya Victory Sport. Etincelle mu gikombe N'iya Etincelle mu cy'Amahoro. gikombe cy'amahoro. Izo match eshatu. Zatumye abakunzi ba Mukura bamutakariza icyizere, abataramwemeraga kurushaho noneho. Cyane. Ubuyobozi bwa Mukura ntibushobora kwemera ko ufite ikibazo, ko bakubwira ko batanga byose, kandi wowe nyine urumva niba ikipe ihembwa ku gihe, ikaba prime bazifite, ntacyo ubuyobozi babubaza. Aho ngo umuntu bita Canisius gutakaza match mbere y'uko bibazwa undi muntu, niwe bibanza kujya ku mutwe. Cyane. Sibyo? Ikintu cyatuma atongererwa amasezerano yo gutoza ikipe ya Mukura Victory Sport nk'umutoza mukuru, habamo implication y'iyi mikino ikomeye. Uvuga ngo ikintu akwiriye gukora kuri iyi match ni ukwikina neza, akayitsinda, akiyunga n'abafana ba Mukura bamutakarije icyizere, ahari bagahindura imvugo, bakavuga bati: "Ni umutoza ukwiye, utubereye." N'ubuyobozi bwe. N'ubuyobozi bwe, murabizi. Byo bita murmuring. Murabizi ko Bakavugira murmuring, abantu babavuga ukundi. Ntawerura ariko. Bakavuga ati: "Iyi mikino ntabwo muyitakaza ko mwayitsinzwe, muyirekura nkana." Cyane. Ayo makuru. Ubushake. Ubushake, abantu barabivuga. Tsinzwe na Muhanga 3-1. Bagashyiramo ko harimo n'inyungu, atari ukurekura gusa. Si n'imikino gusa, n'abakinnyi bavuga ko barekurwa kubera inyungu. Butare se yajya mu kintu atungukamo? Abazi. Ngo bazi hese? Turabana reka. Ngo bazi. Turabana. Ukoze Axel niko akuzi. Turabana reka. Urumva? Si n'imikino gusa, ngo n'abakinnyi iyo bagenda baba bari inyungu z'abayobozi, niko ngira bavuga. ngo iki kintu cyagakwiriye kuba bagitekerezaho. Match nk'izi ngizi ziremereye, uko batikuye Al Hilal bagatsinda El Merreikh ubuheruka, bayiteye 1-0. Ikipe ya Mukura imenye ko ifaranga ryaje. Urumva, ntabwo Mukura yasobanura uburyo mu makipe 8 azahabwa agafaranga itarimo. Ariko yaratsinze. Uzi ko Yaratsinze. Al Hilal. Al Hilal na El Merreikh, yaratsinzwe na Rayon uzi ko mu buryo twese twabonye, igatsindwa na APR mu buryo twabonye. Uzi ko ikipe ya Mukura Mukura rero nk'ubu Joseph Saki niwe ufite byinshi, afite 7, kandi ni umukase. Akokereza kure. Ibaze nka Saka ageze nk'ikibazo, ibaze kugira ngo nimero 6 agire ikibazo, ikipe yose igira ikibazo mu kwinjiza ibitego. Ariko rero Nimero 6, ibitego 7. Hari uburyo umwataka ariko nawe atabafasha. Byagenze bite? Barimo Boateng, Mensa. Abatoza rwose. Boateng, Mensa, ba Patrick Mutsinzi, byagenze bite? Bafite abataka beza rwose, sinzi impamvu atari bo bayoboye. Byagenze bite? Gusa ikintu nabonye Mukura kuri Kamena, ushobora kubivuga abantu bakagira ngo ni ibyo kwivugira. Kiriya kibuga irakizi pe, ni akabuga gato kegeranye. Kubera ko kegeranye, 3000 ntibigomba kurenga. Iyo ushatse kujugunya baro ntabwo wakina, bisaba ikipe ifunga umupira ikawutanga. Ikawutanga. Guhanahana kuri kiriya kibuga. Hano umwimerere wa Mukura Mukura. izi kubimetiriza. Cyane. Ariko muvuze Mukura, ikipe ya APR nyuma y'uko ubuyobozi bukuru bubaganirije, urumva batsinzwe na Etincelles, bwabaganirizaga bubabwira ko bagomba gutsinda Etincelles mu gikombe cy'Amahoro, ariko bubabwira ngo muri shampiyona mwatsinzwe umukino, ntabwo APR twifuza gutakaza match ebyiri zikurikiranye, kandi ubu gutakaza si ugutsindwa, no kunganya. Ubuyobozi bwababwiye ko no kunganya na Mukura ni intolérable, nta gutorera, ni amanota 3 bakayavanayo imbumbe. Kubera iki? Kubera ko baravuga bati: "Dukomeje gutakaza gutya, ushobora kuvuga ngo harimo amanota 8, ariko batakaje Rayon Sport igatsinda, hasigaramo angahe?" 5. 5. Burya amanota 5 iyo uyareba imbere yawe kaba kabaye gushyiramo n'ako kanya, kandi mufitanye na match muzahura. Baravuga bati: "Rero dusine Mukura, turebe uburyo twinjira muri derby," ko barabizi abakinnyi ba APR ko imwe muri match ituma bahagarara neza muri sosiyete ni match ya Rayon Sport kuyitsinda. Prime yayo, ugiye kuvuga amafaranga babaha, abantu bagira ngo urabeshya. Kandi ni match Ariko bahabwa amafaranga kandi ni meza match pe. ibanziriza derby. Derby ntabwo wamenya ibyo ari byo. Ibyo ni ukuvuga ngo- Ushobora gutsindwa na Mukura na Reka gutsinda, ugatsindwa match eshatu zikurikiranye. Kabaye. Izo ni implication déjà, biba byamaze kuba crise utsinzwe imikino itatu. Iyo implication rero ni nabyo Mukura ikwiriye gutekereza. Iri ku mwanya wa 7. Niba warabashije gutsinda El Merreikh, ugatsinda Al Hilal, ntiwagakwiye kuba uhagaze ku mwanya wa 7, wagakwiye kuba byibuze Mukura iri ku meza iganirirwaho Rayon Sport na APR, uvuga ati ni APR na Rayon na Mukura, aha Polisi na Kiyovu ziri uko. Ikwiriye kuzigizayo igatsinda match yabo, ikagira amanota 44, ikaba iri kumwe na Rayon Sport. Rayon Sport ifite umukino izakina n'Amagaju. Inaje mu makipe ane yo mu Rwanda rega ni byiza, kugira ngo ubutaha wenda izakine izakine na za Heroes Cup n'ibindi n'andi marushanwa. Wabo rero Hanyuma iyi match ni match yo kurebwa. Cyane. Imodoka ya RBA irimo igitoro yuzuye Iparitse neza. muri parking. Iparitse muri parking. Nta wundi muntu wakinjiramo. Ntibibaho. Iragihuye. Iragihuye. Uyu munsi rero Tuza bizabera mu maso ya tubireba. Kuri Kamena. Kuri Kamena. Umunyeshuri ahari. Uyu munsi Ariko nanone Mukura, indi statistique abantu bagomba kwitondera: Mukura imaze imikino 19 ibasha kwinjiza igitego. Iheruka kubura igitego itsindwa na Al Hilal 2-0 muri phase aller. Ni ekipe ifite attaque, nubwo tuvuga ngo itsindirwa ngo n'abakinnyi Barabigabana. batarabata. Barabigabana. Ariko igitego Zumberi aragitsinda. irakigenda. Eritatu akagitsinda. Igitego irakigendana. Mbumba akagitsinda, ni Mbumba akagitsinda. Hanyuma guhera uyu munsi.